abayobozi b'inzego z'igihugu cyacu, abanyacyubahiro mwese muri hano, Abanyarwanda, mwiriwe neza. Mbere na mbere ndashimira abasenateri bashya bahawe izi nshingano, Jean Pierre Dusingizemungu, Evode Uwizeyimana, Valentine Uwamariya, mbese byose ni iby'amasengesho, Alfred Gasana, Frank Habineza, Alphonse Nkubana. Inteko ishinga amategeko cyane cyane Sena ifite uruhare rukomeye runini mu miyoborere y'igihugu cyacu. Sena ituma inzego z'igihugu zibona aho zishyira imbaraga kandi igakorana isuzuma rikenewe kugira ngo inzego zose zigume ku murongo. Ni inshingano zanyu rero guhuza inteko z'igihugu z'igihe kirekire ubuzima bwa buri munsi bw'Abanyarwanda. Byari uguhuza intego, nicyo nashaka kuvuga, n'ubuzima bwa buri munsi bw'Abanyarwanda, no gukora ku buryo ibyemezo bifatwa bijyana n'ibyo Abanyarwanda bakeneye kandi bigatanga ibisubizo ku bibazo Abanyarwanda bafite. Ubundi urebye iby'u Rwanda, ibyo Abanyarwanda bifuza ni byinshi cyane ndetse birenze n'amikoro yacu, ariko ibyo nabyo nibyo bitwibutsa ko no mu mikoro make tugomba kuyakoresha neza kugira ngo agere ku byo dushobora bishingiye kuri ibyo bike dufite. Izi nshingano rero Sena ibifite ntizishobora kwirengagizwa, ahubwo zikwiye gukoreshwa neza kugira ngo bike dufite bigere ku Banyarwanda benshi uko bishoboka, ndetse tukabikora ku buryo atari nk'ibintu bisanzwe. Abafite byinshi byo gusesagura kenshi bakora ibintu uko bishakiye kuko nta kibagoye kiba gihari, ariko kuri twe ibitugoye ni byinshi, niyo mpamvu rero tugomba kubyifatamo neza. Birashaka ko abasenateri muri ubwo buryo bagomba gutanga umurongo ugaragara w'ibyihutirwa, mukanagenzura ishyirwa mu bikorwa ry'ibyo ngibyo, kandi mugaharanira ko bikorwa mu gihe kiba gikwiriye.
rero politike yacu kenshi ibigaragara neza mu nyandiko, mu mpapuro, ikintu cy'ibanze cyangombwa ni uko ibyo byiza byanditswe bishyirwa mu bikorwa, ntibihere mu mpapuro gusa, ntibihere mu nyandiko. Ndetse iteka abantu bagahora bibaza impamvu ibikorwa byihutirwaga kandi byari bifite amikoro, nubwo dufite amikoro adahagije, impamvu biba bitashyizwe mu bikorwa uko bikwiriye. Ndetse kuri twebwe kubera ubwo bushake dufite no kwihutira gukora ibintu bizima, abatujuje inshingano zabo bakwiye kubibazwa, ibisubizo bigatangwa kugira ngo ubutaha amakosa aba yakozwe atasubiramo. Ndizera rero ko byumvikana ibyo byose neza, ukamenya igihugu cyacu aho kiva n'aho kijya, ibyo kinyuramo byinshi biba bigoye, ndetse ibibazo hari ibiduturukamo, hari ibituruka hanze. U Rwanda niyo umuturanyi yakoze amakosa, yateye ibibazo, inkoni zikubitwa u Rwanda, nitwe tugomba kubisubiza. Ibyo nabyo mukwiye kubimenya, mukabishyira ndetse mu mikorere, byerekana ko atari ya mikorere isanzwe ya buri munsi y'abantu bose uko bakora badahuye n'ibyo bibazo. Twebwe dufite icyo kibazo, dufite icyo kibazo cy'ubwoko bubiri, cy'uko tubazwa ibyacu tukabazwa n'iby'abandi. Niko biteye, aho kugira ngo rero abantu babe bakwicara baganye, batabaze, abantu bishakamo imbaraga zo guhangana n'ibyo ngibyo. Injustice ku Rwanda iri mu mateka, ni amateka, ntabwo ari ikintu gishya, bisanzwe mu mateka tugenda duhura nabyo. Ntabwo ari twe tubitera, ariko nitwe tugomba guhangana nabyo, nitwe dukwiye kurwana nabyo, ntibitubuze inzira. Ndabizi bimvuga n'aba partners bacu bicaye hano twatumiye, barabizi, barumva ibyo mvuga, ndizera ko babasemurira. Ariko ibyo byose icyo nasezeranye, icyo dukwiriye gusezeranya ni uko ibyo bidashobora kutuvana mu nzira yo kwiyubaka, yo kwigenera, yo kujya aho dushaka no kugera aho dushaka dukwiriye kuba turi. Ibyo bishaka ubushishozi, bishaka imbaraga nyinshi, ubundi imbaraga nyinshi tudafite, ariko hari imbaraga z'umutima, z'ubushake. Izo ntizizagira ubwo
ari umuntu ubyitiranya ngo yibwire ko zidahari. Tugomba kuzikoresha uko bikwiye. Rwose ubu ndabivuga, erega nta muntu dusaba kuduha uburenganzira bwo kubaho nkawe. Ntawe dushaba gusaba uburenganzira bwo kubaho uko dukwiriye kuba turiho. Ibyo nibyo umunyarwanda utabyumva, tuvuye mu mateka tuvuyemo, uburwayi ufite ikibazo rwose. Guhangana biruta gusabiriza. Jya muhangana, reba umuntu mu maso umubwire icyo mugomba kumubwira. Nutabikora se uravanamo iki ubundi? Uvanamo iki? Abo bantu bakora ibyo ni ibiremwa nkamwe. Nta kiremwa kibereyeho kurema abandi bantu cyangwa kubabaza uko babayeho. Iyo niyo politiki yacu y'u Rwanda. Abatayumva, ibyo bibazo byanyu nabyo tuzahangana nabyo. Abasenateri rero sinirwa mvuga byinshi, murabyumva, muzi aho tuvuye, muzi aho turi, muzi aho tugana. Inshingano yanyu murayumva, ndetse harimo inshingano yo kwibutsa buri wese, twese, icyo dushinzwe no kugisobanura igihe kitagaragaye ko kiri mu buryo. Mukwiye kubikoresha rero uko bimeze. Mukwiye kubikoresha mutyo. Nibwo muzaba mugiriye akamaro igihugu cyacu. Ndagira ngo nongere mbifurize amahirwe rero abamaze kurahira bagiye muri Senate. Mukore neza imirimo ijyanye, muzakore neza imirimo ijyanye n'inshingano mumaze kurahira. Mugire umunsi mwiza.